turabashimiye ku butumire bwanyu mwadutumiye kugira ngo tuganire. Jewe nitwa Pastor Gacumbitsi Obadia, ndubatse, mfite abana n'umugore n'abuzukuru, ndabishimira Imana cyane. Data yitwa none Makangata w'Abanyabyinshi, twari dutuye ahantu kuri Nyayibuye I Rukombe. Rero uwo ni umubyeyi wanje umzara. Rero hamwe n'ibyo reka banasome ijambo rituya hano muri Zaburi ni 148. Dushake twari kuyisoma yose. Ni ijambo rivuga hejuru yo gushima Imana, kandi iravuga hejuru ibintu byose byaremwe byose, kuko bigomba gushima Imana byose, uhereye kwa marayika n'ijuru. Iyi Zaburi izivuga buri kintu cyose bishima Imana. Nanje ndasoma gatoya gusa ko gushima Imana kuko ariyo gushima iteka ryose. Reka dusome ku murongo wa duhere ku murongo wa 14. Aravuga ngo namwe bami bo mu isi n'amahanga yose, namwe abakomeye n'abacamanza bo mu isi mwese, namwe abasore n'inkumi, namwe basaza n'abana, bishimire izina ry'Uwiteka, kuko izina rye ryonyine ni ryo rishyirwa hejuru. Icyubahiro cye kiri hejuru y'isi n'ijuru, kandi yashyiriye hejuru ubwoko bwe ihembe, nibyo ashimirwa n'abakunzi be bose. Nshaka turakira aho ngaho. Iyi Zaburi ivuga hejuru yo gushima Imana ku byaremwe byose, kubihumeka byose. Hano gatoya havuze ngo namwe bami bo mu isi mwese mushime izina ryiwe. Aravuga ngo abasore n'inkumi n'abasaza n'abana, abo bose ngo bashime izina ry'Uwiteka. Icyo Imana yaturemeye ni ukwishima no kuyihimbaza. Nicyo gutuma rero mu buzima bwawe n'ubuzima bwanje tugomba kugira gute guhimbaza Imana no kwishima. Iyo tuyishima tuba twadukora ibyo Imana yaturemeye, ariko iyo tudahimbaje ngo tuyishime dukora ibyo Imana ishaka, kurya tuba turi ku ruhande n'ibyo Imana yaturemeye. Murakoze cyane kandi gushima Imana mu ijambo ritoya ku byo Imana yakoze. Rero mu magambo makeya, nje naragwaye maze kugwara, hanyuma ndivuza maze kwivuza, ariko ndibyakunda biranga. Hanyuma inja mu gashasha gusengerwa, data aranjana anjana mu gashasha gusengerwa, ndasengerwa n'umuhanuzi bita Rugari. N'umuhanuzi mu buzima bwanjye n'ubu sindabona umuntu umeze nka Rugari, ariko nari mukunda ba Rugari mu buzima bwe cyangwa se mu gusenga kwe n'impano Imana yamuhaye. Navuga nk'impano kazi ngahe byo turaza kubiganira Imana yamuhaye, turaza kubiganiraho gatoya. Ndasengerwa nahageze imyaka ibiri 87, 88. Iyo myaka ibiri namaze nabanye na Rugari, nabonye ukuntu asenga, nabonye ibitangaza Imana yamukoresheje, namenye impano ziwe izo akoresha n'ibyo akora byose. Nari kumwe nabwo nyine cyari gihe gitoya, yaraje nk'iri mutoya, ariko byo nabonye ni ukuri Rugari ni umuntu w'Imana, ni umuhanuzi utandukanye n'abandi bahanuzi Imana yaduhaye mu bwoko bw'ubwacu bw'Abanyamarenge. Ndetse si usaho gusa bonyine, n'abazungu umuntu yagiye abona bavuga ubutumwa, nta muntu ndabona nka Rugari, kuko Rugari Imana yamukoresheje. None natekereza nk'igihe cy'abamusa ndiko navuga, kuko Imana yari afite n'ibyo Imana yamukoreshaga, nta wandi nahagaze mbibonana izo mpano. Rero mu makeya nibyo ngibyo ni ukubibwira. Rero twashatse kugira ngo tuganire ho gatoya, kandi mwakoze kutwiyegereza. Urakoze cyane ukiri aho ngaho ukiri muri uwo mwuka. Yego. Twagira ngo utubwire, wavuze ko Rugari yari umuhanuzi udasanzwe. Twagira ngo utubwire umwihariko wa Rugari, icyo yarushaga abandi bahanuzi cyangwa se icyo yari yihariye ku bandi bahanuzi. Komereza aho ukomeze utuganirize. Ya Rugari ijambo rya mbere, Rugari ndavuga ikintu yararusha abandi bantu. Rugari yarasengaga, Rugari yari umusinzi, gusenga. Urabona Imana iguhaye impano ari iy'ubuhanuzi, ari iyo gusengera abagwayi, ari n'indi mpano itandukanye, ari n'indi mpano itandukanye. Ariko Rugari icyo yagaza arusha abandi bantu, yagaza abarusha gusenga. Mu buryo Rugari yagaza asenga, akagira ibyumweru 3-4 apfukamye asenga Imana. Ikinemeza gukora Rugari neza yasenze kurusha abandi bantu, umwihariko n'abandi bahanuzi n'abandi basenga.
ubwo ngo gacu banyamurenge General Kibobo yarakinderetse ati kiki yigeze kumbwira ngo arengize ipata kabikore buke ya arengize ipata ati reba hano mavi yaje naratangaye je nabonye neza uzihene ukundo isimera hano mu gukora ihene neza rugari neza hano mu gukora anga mwivi niko hari harabaye yaragira kigata yagaza fukamaho yarakineretse rugari yagaza senga mu buryo yagaza afata umwanya gusenga ta muntu wagaza winjira munsi arimo yagaza babwira teme ndamara icumweru cyangwa se ibyumweru bibiri ntiyagagira umuntu uzomkomanga yagaza agenda gasenga nuko ndanishatse kuvuga yagaza senga cyane kuruta abandi mu byo gusenga harabasenga iminsi ibiri itatu ariko bo iwe yagaza senga akaba amara hafi amayingabira afukanye asenga imana basi icyo nishatse abandi bantu ikindi cya kabiri nabonye rugari atandukanye n'abandi bahanuzi rugari yari umuhanuzi bene bawundi uteye ubwoba rugari ijambo rya mbere yagaza amenya ibihe cya akaba amenya ibihe bizaza yagaza amenya ibihe bizaza bya mbere bya mbere igihe kimwe yigeze kutubwira ni umuhanuzi yagaza ahanura naje nari mpari izo mba mbabwira nari mpari yaravuze ngo hazaza igihe kimwe ngo hazaza abazungu baresha bagufi cyane kandi ntikiri ati bazaza nubwo ntibiraba ni ndarwa ati bazaza niyo mara kuza ngo bazakora umuhanda ngo dushikika ino mu mujyi dusanga nari abashinzwe baresha gufi ni ukuvuga ngo ibyo rugari yarabihanuye ntibiraba ariko bizaba rugari yagaze abona ubuhanuzi buteye ubwoba cyane yagaze abona areba kure cyane ikindi rugari arusha abandi bahanuzi yagaze ahanura ibihe agahanurira abantu agahanura n'ibihe bizaza imana zitandukanye z'ubuhanuzi ikindi cyongeyeho rugari yari yarahawe impano yo kugenzura nubushije Patrick abivugaho yakoze neza cyane imana imuha umugisha nanjye ndongeraho bukeye ijambo rya mbere rugari yari yarahawe impano yo kukumenya yakureba gutya akama kumenya wese nimba uri umuntu w'imana rugari mwagaza mu bishuti nimba uri umuntu w'imana agakuramutsa agakwitaho mukaganira ibintu by'imana ariko kubonya imbuto y'imana kuko rugari hari ibintu yari yarenze ibintu byacu bya ibintu byacu by'umucumwe ntiyagaza ashaka kugatorero ibyo birayivuyemo ntiyagaza agira urugomo yabivuyemo akazi gusa agaza akora ni ugusenga imana no gusengera abarwayi no kubwira abantu iby'imana imubwiye ni ukuvuga ngo yagaza kubona gutya rimwe na rimwe rugari yagaza aramukanya ariko ubundi abantu bakavuga ndetse rugari gutuma ataramukanya ni iki hari impamvu hari umuntu yagaza areba gutya yamara kumubona nimba uwo muntu atatunganya imana akamubimenya nimba wakoze icyaha nijoro rugari akamubimenya nimba ari icyaha cy'ubusambanyi nyine iwe yakubona akakubona wanduye ufite umwanda ufite ngo ubucavu wiyandabuje nk'umwanda w'amabyi cyangwa se amase akabatse imburamutse takuramutsa n'umwanda nera ntiyo kubwira wowe ariko yagaza yanga kukuramutsa yamara akavuga turiya muntu yari afite umwanda sinamuramutse afite umwanda akakubwira ati genda wigira ati komeza wigende nawe uyu munsi umwe abwira umugabo umwe simuvuga aramubwira ati genda asa nk'umubwiye ngo nagende ariko nta kindi ntiyari amwanze ariko yari azanye uriya muntu afite umwanda ni umuruzi uwo muntu yari umuruzi arava turiya muntu afite umwanda simuramutse kandi ubwiye kubireba rimwe na rimwe ni ukuri n'ubundi ni uko tudafite izo mpano iyo tujya kugura izo mpano hariho muntu turamutse mu kuri guhana imana iduhaye izo mpano zo kureba hariho muntu turamutse dutoheze ukuboko kubera ko wareba muri uwo mwuka w'imana muri iyo mpano ukabona baranduye nta mpamvu yo kuramutsa umuntu wanduye uwo muntu amutse guteze rero rugari yari afite iyo mpano yo kumenya abantu akakumenya uko uteye akamenya uko umeze akamenya nimba wacumuye akamenya nimba uri umukiranutsi cyangwa se umukristu izo ni impano imana yamuhaye kuruta abandi bantu b'ubwoko bwacu bw'abanyamurenge twasezeranwe indi mpano rugari yari imana yamuhaye cyangwa se umwihariko nubwo twatuvuga umwihariko wa rugari n'abandi bantu kuva mbaye sindabona imana izadufashe izaduhereza abantu bakarugari rugari yari yarahindutse
umwe hariko nabandi bantu yari yarahindutse n'umubiri uzi umuntu guhinduka n'umubiri yari yarahindutse mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'umutima arasaka ndarahinduka n'umubiri umubiri neza wiwe nagaza mwitegereza kazamara karakayangana nyine nari umwana ariko rugana neza mubona uki kabona karakayangana neza uzi ko umuntu ufite Yesu ufite impano z'Imana ufite Kristo muri we akayangana neza rugana neza ameramita neza neza ukazubona karateri bishashe kandi ahandi akenshi rugana neza yiriza ubusa gasenga si ukuvuga ngo nibyo kubwira ariko aza ntajya buke cyane buke cyane ni ukuvuga ngo kubera ubwiza bw'Imana bwari bwarahinduye n'umubiri w'iyo mwana wa dawe ariko Imana izamuha umugisha kandi Yesu azatugarurira abantu bameze nkabwara ariko yarabihanuye ngo hazaza abantu bameze nkabwara ibyo nari mpari ahantu iryo jambo ni ukuvuga ngo ni icyo ngicyo yari atandukanye n'abandi bantu iwe n'umubiri wiwe wari warahindutse ukazubona umubiri wiwe urakayangana ufite ubwiza buteye ubwoba bwiza cyane ariko abandi bakazubona ari ibisanzwe abandi bahanuza nyine akazumwuka agahanura kandi agahanura by'ukuri tutwipinze agahanura neza byiza cyane kandi by'Imana imubwiye ariko iwe n'umubiri umwihariko n'umubiri we wari warahindutse pe mukuru wawe ikindi rugari umwihariko n'abariya bandi batandukanye ni ikintu cyo gusengera abagwayi yari yarahawe impano yo gusengera abagwayi bene yayindi iteye ubwoba yayindi tuzasoma hariya mu Bakorinto igice cya mbere igice cya 12 ku murongo wa 8 yari yarahawe impano yo gusengera abagwayi bitandukanye n'ab'iki gihe bitandukanye n'ab'iwacu ryaruguru bitandukanye n'ab'iki gihe ati gute rugari yagasenge twanga duhuye mu gutana twagira umukota tukicara twese aho ngaho tukicara twamara kwicara akabwiriza ijambo ry'Imana akabwiriza ijambo ry'Imana n'akubwiriza ijambo ry'Imana tukajya mu gusenga muri kwa gusenga hari njye gaza kunda no kuguma kugendagenda cyane yagaza ahagarara ahantu hamwe cyangwa se yatambukagara nk'ari agasakandagaruka kuko abasenzi bagaza bafatanye nawe ni bo bagaza bakuzunguruka mu gutana cyane ariko yagaza ahagarara hariya kuri rutari akasenga muri kwa gusenga aho umugwayi ahagaze aho umugwayi yicaye akenshi twagaza tubikorera ku mugwa ku musozi gutya cyangwa se hanze niho hari kuko hagaza haza abantu benshi cyane abantu bakabikorera ahantu hagari hanini cyane ni ukuvuga ngo hari umugwayi yicaye ni urugero ntanze aho yicaye mu mugutano yagaza ahenanguka ukabona ayahenangutse araryamye akavuga ati ntiyagire umuntu umukoraho mwebwe mubareke abikubise hasi niba yarahagaze akikubita hasi akababwira ngo ntimumufate mumureke amapepo karamuvamo ni ukuvuga ngo iwe ntiyagaze arambika ibiganza hejuru abagwayi si cyane keretse umwe mu ijana bene ubu ahamagaye wenyine akamusenga ku giti cyiwe urumva bababegeranye ashobora no kumukoraho nta kibazo nta bipinga ariko akenshi ubwa iwe ntiyaga asengera abagwayi bose ngo agende bakoraho oya yaga asenga gusa aho umugwayi yicaye aho bitandukanye n'ubu cyangwa se aho bitandukanye n'ibyo uri iwacu byabaye iriya twaraga tujya mu home tugasengera abagwayi tukabafata bamwe bakabakubita za simba ariko noneho iwe aho ahagaze yagasengera imbona umusazi aho abohiwe bafunze akaba ari kubita hasi akabyuka amapepa amuvuyemo atarusha mukoraho nimba rundi rero urwaye indwara iyo yose akaba agera gutya gatoya mukaba naritse neza yikubise hasi yabyuka ahandi akaba arakize nibuka umunsi umwe hari abantu bavuye mu burembo bari bikoreye umurwayi ku gipoyo naje narayibonye nari nkiri muto ariko nabonye byinshi hanyuma ngo baza kwika neza bashabutse uruzi rwa kidasi bagiye mu gashasha agakomere kari gahari munsi y'inzu ya rugari umugwayi bafite mu gipoyo yamakira bamwururutsa yaje gushika kwa rugari n'abagenda n'ibirenge yakize ni ukuvuga ngo yari afite impano mwihariko irutiza abandi zo gusengera abagwayi pe nta wundi muntu twigeze kubona jewe ku giti cyane nenda abakuru bacu batubanjirije babonye abandi bantu benshi basengera abagwayi ariko muba nabonye naje ku giti cyane basengera abagwayi nta wundi muntu wagadusengera abagwayi karugari mu banyamurenge nta kavuga gutyo mu bwoko bwacu cyangwa se barya abahanuzi twabonye twumvise nta wundi muntu warusengera wari umeze karugari rugari yari afite ubwihariko bwo gusengera abagwayi ikindi navuga ikindi kimwe ndabona byinshi mwagiye mubivuga Patrick yagiye abyandika cyangwa se abivuga hari ikindi kintu ab'iki gihe
cyangwa se abi ano hambere bagaza bikora kandi ni byiza pe gushambuliye gushambuliya abantu bita gushambuliye bahawuzo mbari gushambuliye bagashambuliye bagashambura biheko byoroze rega baruzi barahaba abaruzi abantu bapiga ko baruzi badahari barahaba ndivabize naye birira yivuga rega ngo muyoze azishwe yabivuze se batahaba barahaba abaruzi barahaba Iwe suko yagaza bikora ngo agende ashambure amazu y'abantu niho nabonye bitandukanye n'iby'abantu cyagiye cyakera abahanuzi ba kera n'abubungubu Iwe yagaza senga yamara gusenga hajya gusa hakama haza nabonye umunsi umwe haza umubembe umugore yamapfundika ibirozi arapfundika neza urufa upande neza arapfundika uruzuba yamabyikorera yarabyikoreye naramwibone n'amaso yanjye arabyikorera neza n'imbere ya rugari naho rugari yamubonye arasohoka araza abishyira imbere ya rugari nanjye nari mpahagaze nitwari na benshi yanyinjiye na rugari n'undi umwe gusa twari nka batatu yamahambura bwa rupande ngo ahambure gutya ariko naratangaye nama mbona neza ibintu byose amacupa n'ibindi byose byoroze byose byuzuye arambwira ati wa mwana ati gira udahumekwa atangira none wa mubembe atangira kumubwira ati iki ngiki kiza gikora gutya amusobanurira nuko ngo amare amaze kuganira amusengera mubembe arakizwa amaze kukizwa hari ahantu twagaza tubitwika imbere y'umujya gatoya ako kandi agashigo kari karahumiwe kari kuzuye amacupa gusa ni ukuvuga ngo bagaza bakagenda bakamera bagatwika bakagenda bakamera kandi yagasenga gusa bakabizira bonyine ku giti cyane urumva umwihariko n'izindi mbaraga z'imana zikomeye cyane ni umwihariko kugira ngo abarozi bonyine bazane ibiruzi izo n'izindi mbaraga zo hejuru zikomeye cyane ziteye ubwoba nigira kubona kuri nyabihe kimwe nabo bigira kubizana barabizana abarozi barabizana nyine aho twaba dusengera barabizana ni ukuvuga ngo iyo mugeze muri urwo rwego ni urwego rutandukanye rukomeye cyane rugari we bagaza babyara iminsi yose tega zaje kubabwira ngo babizane arababwira ngo mubizane oya iwe bagaza babizana bamara kubizana akagenda akabitwika sinabo bagaza bitwika yagaza babwira abasenzi ngo bagende bamene hari batwike bagatwika rero uwo ni umwihariko ukomeye cyane iyo ni impano iri hejuru ikomeye cyane ni impano rugari yari atandukanijwe n'abandi bantu arabasenga abasengera abagwayi arabahanuzi ku giti cyabo guhanura byari bitandukanye rugari yari umuhanuzi uko Patrick sinima kuvuga cyane ibyo yo Patrick yavuze njyewe ndavuga ibyo yahanuye mbari yagaza yumva kumva gutya ni uwa mbere umunsi umwe twagiye muri sitade twari gurupe y'abasore barimo wa munezero n'abandi hanyuma rero twandika murabizi abandiko ni meza twamara twandika ikayi yose gasuku yuzuye noneho kuko njyewe sinagasaba audience kwa rugari oya kabisa imana yari yangiriye neza nagaza ngo nasa nk'aryamye akambwira ngo araryamye kama ninjira mu nzu wagaze ninjira mu nzu ugakingura ugasa kandi ugakingura umuryango ugakingura umuryango wa gatatu arimo mu cyumba cyiwe nakingura akambwira ngo ndaryamye turabona nka abyutse cyangwa se kindasenga ndayajana n'amajana agasuku yuzuye amandiko kumara gushyika bitandukanye n'ukuntu abandi basobanura kuko iyo mpano yari yahawe cyane yagafata ikaratasi y'amandiko agashyira ku gutwi gusa agategeye akambwira ati mwana ati ntivuga agashyira hasi urebe nayo gasuku yose ikayi yose twanditse agafata indi agategeye akabati ntivuga muri gasuku yose twanditse nenda yabuze nka zitatu cyangwa zine zitarenze zine ati iyi ni ivuga gutya basi uwo ni umwihariko wundi uteye ubwoba uzi kumva gusa kumva nimba ari amandiko abandi mbese abakiri hasi mu mpano zo gusobanurira amandiko barasenga bagahudumiya abo ngabo baba bari hasi cyane baba bari hasi mu buryo gusobanura amandiko njye sinza nsobanura amandiko nza nandika nabyo nabyanditse kera habe n'ubwo umwuka yamfashije nayandika ariko rugwareho natangariye yakatora gutya ikaratasi agashaka ugutwi yamara gushaka ugutwi akavuga ati iravuga akavuga ngo iyi ngiyi ntivuga uwo ni umwihariko ukomeye cyane iyo ni impano ikomeye cyane
ni byinshi ikindi nongeraho gatoya kumva imiyaga no kumva ibiti no kumva inyoni no kumva kuko mwene data Patrick yagiye atubwiraho gatoya ndongeraho njewe ibyo na aho nari mbari aho ngaho nibyo mvugaho gatoya aho inyoni yabuze nari mpahagaze sa makuru ayo narayumvishije nje nyine ayavuka twaramanutse abazi gashasha na rukombe hariho kabunga uruzi ariko tutarashika muri kabunga haruguru mu musozi ha aratwicaza murabona ndi wacu kunzira hagaza abakibiti ngo dushike kuri cyagiti aratubwira twari benshika aratubwira ngo duhagarare twumve ukuntu inyoni yayivuka nari ngiri mutoya ariko nari mpari umwana w'imyaka 15 nari mfite amatwi ndagaze rumvizavuga aratubwira ngo niduhagarare atubwire ukuntu inyoni ukuntu yayivuka turahagaze turanona twegera twatwumvaga kiriya twigira bisanzwe ariko ngo irangize aratubwira ngo ino nyoni ngo kirahimbaza imana ngo mfite ubwoba ngo twokumva ino nyoni ukuntu yahimbaza imana noneho kumva kutubwira ngo twebwe tutumvisha inyoni tukabifata nk'ibisanzwe ariko noneho utegera kumva inyoni ihimbaza imana ni rya jambo rivuga ngo yemwe mwaremwe mwese yemwe ibyaremwe byose mushima imana muhimbaza imana ni ukuvuga ngo rugari we imana yamuhaye ubwo buhanuzi cyangwa se kumenya gutegera byihariko gutegera inyoni aratubwira ngo inyoni kirahimbaza imana turamanuka irarangije inyoni y'abandi y'imana turamanuka umusozi ngo dushike muri kabunga yambuye ibirato abaze muri kabunga kuri nyabene mu gashasha nubwo ruzi ngo saruhaba gusa ni kabunga ngo dushike muri kabunga aravuga ngo yambura ibirato numvaga nziya jana ndiyavogeraga n'ikirato haravogera yama yambura ikirato aravogera ngo ashike hagati mu ruzi neza kabunga aravuga ngo muhagare babwire ngo uru ruzi ukuntu rwaruvuga ayo makuru nari mpari mpahagaze aravuga ngo uru ruzi ko narakubwira ngo mu myaka izaza ngo nta muntu uzoduca aha ngaha ngo nkeretse gusa umuntu ufite intwaro niko yavuze umuntu ufite intwaro cyangwa se icumu ati niwe uzozambuka aha ngaha ati kuko abonye mbese uru ruzi ko ravuga ngo iyi nzira izahinduka urubi neza ati ivumberi nizo zazibira aha ngaha gusa nizo zazikora aha ngaha zizunguruka aha ngaha atariko ino nzira izahura neza ihinduka urubobi ati hanyuma nibyo bizaba ati mwambaye ibirato tugenda tukamba tugira gutya twe twaba twaratse ku ngombe yambara ikirato turambuka turazamuka ngo dushike neza kuri nyabi wacu niyo hari wacu urebe nawe sinashe ndare wacu nama ntambuka tujyana nawe ahantu bita mu bidekera ku ibada ariko tukiri aho ngaho kuri nyayibuye hari ahantu haruguru y'umuhana uzuhagara nko kukaranguka mu witegereza umuhana wa nyayibuye yose ngo dushike aho ngaho aravuga aratubwira ngo ntiduhagarare turahagarara andi ndimubona uramuhana urasenyutse turamuhana urasenyutse urashize kabisa ati imana imwese kuko uramuhana ugize gute ushize ati n'inzu n'imwe ntayo izasigara ati ni kanisa urwayo ijyayo kanisa ubwayo hazaba ibihurirano by'inyana ati ndimubona na kanisa rizaba ibihurizo by'inyana sinzi ukuntu ni kuko nguko ati rizaba gusa inyana gusa bazacamo ibihurirano by'inyana nuvuga turatambutse ariko avuga ijambo aravuga ngo ukumubona abanyayibuye tudasengana nabo ati igihe kizaza ngo ni ubuhanuzi yahanuye ati igihe kizaza bazaza basengana n'abanyagashasha bamwe bazabahana amayinga mu gashasha amayinga ibikombe ku nyayibuye ati nubwo tudasengana ubwo ni ubuhanuzi ndiburaba ariko iryo jambo yaramuvuze ku buhanuzi ni ukuvuga ngo rugari kuva mbayeho kuva ntangiye kubona basenga kuva mbaye ntangiye kubona abahanura kandi impanuzi hari abahanuzi b'imana b'ukuri hakaba n'abandi bahanuzi bigira batari abahanuzi rero abo nabo barahari b'ibinyoma ariko mu bahanuzi bose twabonye umurenge mu bahanuzi bose twabonye mu bwoko bwacu hari abandi ariko nshaka kugita cyane rugari yari namba wani yari afite impano zo kumenya zo kugenzura
kujya mwabuze ngo yagaza kubwira ngo arambura ikiganza akamba avuga amahisha yawe yose cyangwa ubuzima bwawe bwose mu kiganza cyawe cyose kuzaba rero iyo mpano Imana yari yahaye rugari impano nyinshi zikomeye cyane kandi yarazikoresheje uko Imana zimuhaye rero ubuhanuzi bose bahaye bahanuye rugari hari ibintu byinshi yakoze bitandukanye n'ibyo abantu bahanuzi bari hasi cyane nyine abahanuzi benshi bari hasi ariko urugero rugari yari arimo yari mu rugero teko yari mu rugero rukomeye zani ku munsi umwe twari ku ibada aravuga ngo agiye kuja mu gihugu mwagiye kuja mu gihugu ngo igico gihugu azajamo ngo nubwo abanyamurenge bose bazagurishika ngo ndiboshuka muri icyo gihugu ariko uko avuga ngo twiye tukibwira ngo ni mu kindi gihugu gato azajamo cyo hanze naho kandi mu ijuru yamaze tubwira ngo igihugu azajamo agiye kujamo ngo nubwo abanyamurenge bose bagurishika ngo ndibogerayo uba ngo Imana yari yamuhaye ubuhanuzi bukomeye n'izindi mpano zitandukanye kubona kugenzura guhishurirwa gusengera abagwayi ibitangazo no gusengera abagwayi izo mpano Imana yahaye rwa n'umwihariko abandi bagaza bahabwa gusa bagahabwa impano y'ubuhanuzi agahanu ariko Imana yo kumenya cyangwa se kugenzura cyangwa se guhishurirwa ni bake cyangwa se ni benshi ariko iwe rugari umwihariko Imana yari yamuhaye impano nyinshi zitandukanye ari zo gukora ibitangazo zo gusenga abagwayi bose pe yari ahawe iyo mpano umwihariko arasaka kandi ahabwa impano yo kugenza kumenya akayamenya uko uteye icyo warayikoze nijoro icyo wirwa wakora akaba akikubwira ngo warayikoze kino kintu nimba ari icyaha akaba akubwira ngo warayikoze icyaha ukihana ukireka nimba ari ibindi by'Imana bizakuba buhari Imana ushaka kuganira nawe akaba akubwira ngo bizagenda gutya yari yahawe impano itangaje Imana izatubabarire izitugirire imbabazi izo mpano abera bazihabwe twongera kure cyane mu bintu by'Imana ni ku kundi munsi umwe gusaga mvuga iryo jambo ndaza kugusubiza ijambo umunsi umwe turi kwibaga nyine twari gusenga aravuga ngo mwabarozi mwese yewe mwabarozi nijoro ndabiyegereje hari baje murakaza muzi muzamvuga ngo mufite imbaraga mwese nijoro muzi hano iwanje ndabiyegereje nuko twebwe avuga gutyo ariko nta bintu twasoye kumenya ibyo yavuze mu yindi baga aravuga ngo ese mwabonye iki wa munsi mwaje aravuga se iki mwabonye naho baje bama basanga hajya kwa rugari n'umuriro waka gusa iwe ari abona ko baje ngo bashike basanga n'umuriro waka gusa hajya ku nzu yiwe ngo bushe ari abantu se mwabonye iki n'iki mwabonye hari urugero umukristo ageramo n'impano Imana imukoresha zihari zitangaje zikomeye cyane urumvaho Imana iheza umuntu kuguruka akaguruka gutya akaviri yepfo bavuye kuvuga ubutumwa ananiwe Imana ikamuheza nawe akaguruka akarenga umusozi rugari yari yarashitse ahantu hatangaje mu banyamurenge wose njyewe sindumva undi muntu wageze mu rugero rwarwara tawe pe ndangiza umunsi umwe barambwiye ndi kuri nyayibuye nicaye barambwiye ati rugari ntiyagemishwe abantuka tatawe ndaba ariko naberewe nabi uyu munsi naberewe nabi ndabwete se ni bande bage bavuze ko rugari abasepeza kandi wacu baravuga ngo rugari ntiyagemishwe naberewe nabi bantu badafa navuze ati ko ni guti rugari yoka kuja mu ijuru nimba ijuru ribaho ijuru rihaba rugari ya guta yavuzwa ni kuja mu ijuru ni bande se bavuze ati ni mariyamu data we marimo ikabera ati ikabera nato yirugenzi nari nkiri umwana viwacu kuri nyabera amaje ikabera nja kubaza mariyamu imana nafasha turabona na mariyamu ndakomanga ndinjira aratubwirizaga mwaka n'umushika kwa mariyamu yari afite inzu nk'isake hariya akaba ahantu hakarido gusa nyine areba abantu akabwiriza amara kubwiriza mukagenda agamusigara kugira ngo umubonane na mariyamu amaze ndasigara naje igihe cyane kiragera cyo gusigara ngo nsigare ndamubaza ati mukecu hari amakuru numvishije ko wavuze ngo rugari ntiyagiye mu ijuru none ga naje kumenya menye neza nimba aribyo
yewe muntu wabandi nukuri ikintu nabonye gusa yakoze yamaturika aranira yagize iminota 30 Mariam arira arira ngo amare kurira arambwira ati mwana barakubeshe yaba yaragiye mu ijuru yaba ataragiye mu ijuru ntabyo namenye ati icy'Imana nereka gusa ni umuntu umwe mu ijana ikandereka ngo naka yagiye mu ijuru ati nabwo ni umuntu umwe gusa Imana imwe nereka tizi nereka abantu bose bagiye mu ijuru n'abatagiye mu ijuru atabo barakubeshe ati giretse gusa umuntu umwe Imana inereka ikambwira ati naka nimba ndari umuzunurukana n'urugero ati naka yagiye mu ijuru dore ata Imana ikandereka atariko ibyaruka ntabyo Imana yemeje yaba yaragiye mu ijuru yaba yaragiye mu muriro yaba yaragiye heke n'ukuri ibyaruka ntabyo se namavuga ati urakoze mukecu urakoze kunsobanurira ibintu nicyo cyari kingenza nicyo cyari kingenza ariko kuko nari nkunda rugari nari nkunda rugari nawe yarankunda kuko njewe se nari umwana ariko nta diyansi na gasabo haba mu gitondo haba nijoro cyakora ndeyo sine kandi ngenda cyane ngeze ngenda mama ngaza ngo no mayibada aguhagurutsa no muyibada akama mpagurutsa kandi nani nani ari gusengeko ariko mu mayibada basenga akama za kankora urebe nawe yarakunda akaza kankora ati haguruka usengire nawe abagwaye none kibaza tindabwo usengire abagwaye nani no mupa ariko ngire nari umwana muto naje ngaguruka ngasengira abagwaye twarangiza tukama tuzana ikintu mbi na rugari hari abantu bahagaze bakomeza hanze hari akaririmbo bahagaze baririmba kabibutse bibutse ababembe bahagaze baririmba abadamu bakaririmba ngo wa mama wa mama wa mama tufanye kazi ya Bwana wa mama wa mama wa mama tufanye kazi ya Bwana ako dusubiye mu gashasha nuko hanyuma rero bagaza batonda umurongo bafite inkwi za nkwi bagaza bagira igihe bakaza kuzitoragura bakazizana kwa rugari noneho bagakomeza ikingumbi bamara gukomeza ikingumbi si bagaze gukomeza yari afite abasenga nyine bakamufasha mu hangaho bakakizana hanze bakagikomeza tukaba tuzana rugari tukicara ndagana nicara kutamenya nyine n'ubwana imbanda aramubajije ibintu byinshi ariko kuko yakabona nyine ndumwana ndabyambira tukica na rugari twembi babiri na muzehe serugari tukica aho ngaho tukakagoroba kakaba umwana tukomeye tugataha kaja kujya karyama ni ukuvuga ngo nari hafi cyane mu buryo se nagaragara ngo nkimvura gusa kandi nta muntu wagaze ugenda gusa atamuhamagaye ngeretse bari abasenzi biwe baba hafi nyine basenga banibo bagaza baza ariko umuntu wagaza gushika mu wiwe yari afite randevu cyangwa se yamuhamagaye ariko uvuga kuza gusanga ngo akubiduruke oya kabisa ni ukuvuga ngo wakazoza yaguhamagaye cyangwa se yagutumiye cyangwa se waza ukahagarara hajya abandi babanzaga guca kuri serugayi n'abariya bandi bose hariho mukeranya bamwarimu mukeranya na serugayi bakaza na nimba bashaka rugari bakabaza mukeranya cyangwa se serugayi noneho serugayi akagenda akaja kuvuga kwa rugari yamubwira ngo ngwino akaza ariko gupfa guturuka iriya ngo wamwinjira gusa hari aho gahunda yari hari nivuga ngo nimba umukeneye wa rugari wagaze ubwira serugayi cyangwa se mukeranya akamubwira hanyuma nimba akwemereye saba mukaganira ariko njyewe nagaza mva aho ngaho mu nzu narimbamo dore twatubana mu nzu ariko narimba mu yindi nzu na Perusi kama mva muri yanzu yanje na Perusi kama ngendaga ku kirugi ngakingura ngasanga kingura n'umuryango w'icumbi ngasanga karasenga cyangwa se ngasanga araryama kambwira ati niki ariko bayambonyega aho yambonye ko naje akambwira ati se n'ibite urashaka iki ti nuno ntacyo nukica tukicara nawe tukaganira nawe nuko hasigaye kagenda karyama ni ukuvuga ngo rugari yarankunda sinokubwira rero magambo makeya nayo ngayo ayandi muwaze hanyuma tumwe tuvuga iby'Imana yamukoresheje bikomeye cyane bitangaje rero tubashimiye inshuti yanjye urakoze cyane ukiri aho ngaho twagira ngo utubwire ese imibereho ya rugari uko yarabayeho ese yarakoraga ese yarahingaga ese yaratunzwe gusa no gusenga
ubuzima bwa hariya yabaga hariya mu gashasha hariya muri muri nyamucunda yabaga mu buzima bumeze gute yabaga hwate yego hamwe n'urugo rwe n'abana be cyangwa byose arafite abana yego cyane afite abana n'umugore ubuzima bwe wewe uko uru hafi cyane yarugari yego mubasigaye kuko abo banganaga nawe nabo bose wavuga bakoranaga nawe ntawe ugihari yego rero wewe ugihari twagira ngo utwibutse cyangwa se ubibwire abadukurikira uko jari bimeze urakoze cyane rugari nimba yarahinze yahinze ntaraza ntaramubona ariko rugari ntabwo yagiye mu murima ngo aje gutema cyangwa se ngo aje guhinga aje kubagara murima cyangwa se aje kuragira inka nasanze ibyo ngibyo nimba yarabikoze yabikoze kera ariko mu muri ya mucunda barambije barabye watashe rugari ntabwo yatoye ngo aje kuragira inka rugari ntabwo yatoye umupanga ngo aje gutema gutema cyangwa se guhinga ahubwo uko yabaye kandi yarabayeho neza cyane rugari hariho abo bantu nyamucunda abarambije barambye batashe kuba ngo umuhana nyamucunda bagaza bagira nimba umunsi runaka mu cumweru bakagenda bakama batema umurimo wa umurima urumva yari afite famiye yari afite umugore yari afite abana bari bakeneye kujya no kunywa ariko rero nyamucunda bagaza bagira umunsi bose guhera ku muto kageza ku mukuru bakagenda bagatema bamara gutema bagatwa muri mukumba bagatwika abagore bose bo muri nyamucunda bakagenda bagatera umurima bamara gutera umurima igihe cyo kubagara bakabagara igihe cyo gusarura bagasarura mbese bariya nyamucunda bariya abantu yari yarasengeye yamara kubasengera bagakira bari bafite famiye abenshi bagaze abazari abagabo bafite n'abana bamara gukira bagatura wari umuhana munini cyane abantu bazi umuhana nyamucunda wari umuhana uva neza ku musozi hejuru neza ukika neza wari munini cyane ni ukuvuga ngo yari atunzwe bagaze bamuhingira abana bakarya bagasarura abana bari baho neza cyane bari babayeho n'inka inka ntiyaragira nyinshi cyane inka ndazo nabo zari nkeye inka ntizari nyinshi cyane zari nkeye ariko izo nka yarafite abana bakuru baragiraga inka bataratiyo bahagaze baragira n'abadanyeri n'uriya mukuru wabo bahagaze baragira inka n'abandi barumuna babo bahagaze baragira inka noneho nabo ubuzima bugakomeza ariko guhinga bahagaze bamuhingira ntabwo rugari yahinze icyo gihe namubonye bahagaze bamuhingira ni kanisa nyamucunda hariya ikanisa byaho yo kwinjira bakinjira bagasenga niyo mirimo baba yarafashe bakaba bagahinga bagasarura buri kintu cyose bakagikora umugore yahagaze ahinga uko ashaka abikeneye gusa ariko ubundi ikanisa nyamucunda niryo yahagaze ari gufasha mu buryo bw'ubuzima busanzwe bwo kubaho ariko icyo yahagaze akora yahagaze asenga gusa umurimo wiwe yari afite wo gusenga no kuvuga ubutumwa no kuza kuvuga ubutumwa hirya no hino ari manini murakoze cyane ese ikindi urakoze kudusubiza icyo kintu kugira ngo abadukurikiye nabo babashe kubimenya ese ikindi kibazo cy'amatsiko ese kuki ariya mu gashasha habaga gusa ababembe hafi 80% bivuze ko ababembe aribo babaga hariya mu nyamucunda kuki aribo bitabiraga cyane hariya bitabira rugari abenshi muri bo ni abakize indwara abenshi muri bari abantu rero ni benshi bose ababembe benshi urumva ababembe umwe yagaze akira nimba ari umusazi rugari yamusengera agakira nawe akibuka undi musazi mwene wabo wasazi akaja kumuzana hanyuma noneho akagenda asengera abarwayi bamara gukira ntibagaze bataha bakabubaka ibitundaho cyangwa se amazu bamara kubaka amazu abatura bagasenga nabo bagakomeza bagatura nyuma ariko abenshi muri nyamucunda barambije abenshi bari abagwayi 99% bose bari abagwayi ababembe rero n'abapfure rero nibo bari bahagwiriye ariko bene bacu b'abanyamurenge bagaza baza bagasengerwa bamara gusengerwa bagataha nkaje navuye kuri nyayibuye namara kuva kuri nyayibuye ngasengerwa maze gusengerwa ngataha nsubirayo abandi bahagaze ava mu mirunda hari abantu nari nzi bo mu mirunda benshi baje barasengerwa kandi abanyamurenge barasengerwa benshi ariko ni bakeya bahatuye
bakicane batari benshi ariko abenshi bakazaza gusengerwa bisanzwe bagataha bagasubira wa ariko ababembe n'abafure bagaza basengerwa ubwaho yamara gukira akama tu ubwaho akama atumira urugo urugo rukaza bagatura bagahinga bakeza bagakomeza imirimo aho ngaho n'Imana y'Imana hamwe na Mariya. Okay. Urakoze cyane kabisa kuri icyo kiganiro ubashije kutugirira. Yego. Imana iguhe umugisha hanyuma twagira ngo wenda wongereho gato kujo wibuka no gutabiteguye neza ngo ube wabyibuka kuko ni byinshi ibyo rugari yahanuye bizaba bitaraba kugira ngo abadukurikira babitegereze kandi bamenye neza neza ko twabuze umuntu ukomeye cyane ariko twabuze umuntu mana Israeli urakoze mwene data nshuti yanje njewe nagaza nibwira ngo mu gitekerezo cyanje cya kimuntu nagaza nibwira ngo nari umwana kandi aho nimara gushaka data amaze kumpeza urugo rwanje nzama nimuka uwo munsi yashingiye ije mu gashasha nzobane na rugari mbane na rugari kuzageza mfuye cyangwa se iwafuye ariko nza kugira ubuhanya maze gutaha data atarashingira bambwiye mu gitondo ko rugari yapfuye kuri nyayuye naramanutse ndamanuka kabunga mpandi navuye iwacu mpandira kuri nyayuye nirika muri kabunga ndashinga umusozi uja mu gashasha ndarenga muri ya mucunda mpandira gusa Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Kama tumujana tura aho gushingura tumaze gukeka atukira ahandi namangira gutyo ndacumuka namangenda ndataha ibintu byose byagiye kurangira natari kubera ubwo abantu bafite kuva ngo reka mvuge icyo kintu uvuze cy'ubuhanuzi ndavuga bike cyane naje nange Imana ariko iyo nje akaba ku mutima ukuru aba yarambwiye amasezerano menshi cyane hari ijambo yagaza hanura yahanuye aravuga ngo mu myaka izaza hano mu gashasha hazosaba kugwa indi imirimo nkitwa dukwa k'Imana yadukoresha ndetse izarenga iyi ngiyi hano mu gashasha rega haracyari ibikomeye by'Imana Yesu aracyakora imirimo ikomeye cyane yaravuze turi mu ibada twari mu masengesho nyine mu ibada twadusenga aravuga ngo hano mu gashasha mu gihe kizaza ngo Imana izagutse undi muntu tuzi wari ngo izamagurutsa hanyuma ngo azakora imirimo ngo iri tuyingi twadukora uyu munsi wa none kandi ngo icyo gihe ngo uwo muntu ngo azaba ari kumwe n'abazungu bazafatikanya n'abazungu gukora imirimo y'Imana ubwo ni ubuhanuzi yahanuye mpano mva n'amatwi yaje icyo ni kimwe ikindi yahanuye ejo ibintu bizo birabaho barabara aravuga ngo azaza abazungu rero ntiyabuze abazungu yaravuze ngo abantu bagufi cyane ngo bazakora umuhanda iriya ruguru ngo bazakora umuhanda ngo karibu inzu yose gushika ku nzu yose ngo bazakora umuhanda cyane atari ko bazaba abantu bagufi avuga hejuru y'ibyunguti intambara zaza bya byunguti abandi bahanuye nawe yagaza bivuga ko bizinduka epfo mu rurenge ni nk'ibyo gusa muri makeya ariko yagaza avuga kuko bazakorwa imirimo myiza y'Imana ikomeye cyane nacho gihe yagaza avuga ngo kuri nyabiye niko n'umugashasha bizabikanisa rimwe bazoza bagenderana basenga ku cumwero hariya mugashasha abandi kuri nyabiye mese bazoza bahana ibyumweru ari to rimwe basenga kandi bahushi ibyo bintu yagaza bihandura cyane ni bikeya nyine ariko izi bikeya ariko yahanuye byinshi byiriya rwo sawa urakoze cyane Imana ibahe umugisha yego pasta kuba mwabashije kutwitaba mukaba mutugejejeho iki kiganiro cyiza cyane cy'ubuhamya yego bwa rugari cyane cyane mwatubwiye umwihariko we kandi koko twabibonye ko ari umwihariko udasanzwe kabisa ku bandi bahanuzi twagiye tubona
hirya no hino iwacu umurenge murakoze cyane nakagaruka ubutaha nanone nitwabakenera tuzabahamagara kugira ngo mwongere kuri ubu buhamya ubashe kuduha imari bamushe reka icyo nongeraho gitoya ndashaka kugushimira abantu batekereje kwandika kino gitabo cyarukari ababitekereje imana izabaha umugisha reka mbasabe bene data iki gitabo nigisohoka muzagure kino gitabo mwumve hariho bimwe nyine bimwe bintana byo zinjewe cyane utwoze dukeye ariko iby'imana yamukoresheje Pastor Patrick yakoze ubushakashatsi kuri cyane yageze kuri tere abonana n'abantu benshi bamwe batandukanye batakiriho batandukanye n'abapasiteri kuva afashwe n'imana kuva agiye mu by'umurimo kugeza ndetse n'ubu yego rero ibyo bintu rero ni byiza cyane hanyuma iki gitabo rero nica agaciro kumenya ibitangaza imana yakoresheje abantu bayo bizabiguheza ibyiringiro nawe ugakomera mu buryo bw'agakiza bwo kwizera rero muzagura bino bitabo munsi byasohotse barangije kubyandika abantu batwumva bose muzabishake mubigure mubisome bizabafasha murakoze cyane murakoze nawe yegera abandi tubazi tubazi ariko muri iki kinyejana cy'imyaka ijana nta muntu wari muzi kamara nawe na brigamu nani yari abaruta ugari nuko nyine we yari mu giturage ariko yaje kuba muri vile si bibi yari muri giturage agakora ibintu mu giturage bitandikwa ibintu birimo yose ariko yaje kuba muri vile bikandikwa bigashwiriye nta wundi muntu wumeneka nawe na brigamu abaruta ubwo rero afite umwihariko udasanzwe umwihariko ukomeye udasanzwe gufata undi mwanya nk'uyu nguyu nk'uko kugira ngo tuganire umuririmbyi yaravuze ngo hamwe navuga yesu ibyo yakoze hamwe ibyo yesu yakoze niko umuririmbyi yavuze ngo nahera mu gitondo ijoro nkarikesha nkuririmba nanje ibintu bya rugari sinabibarangiza ubu nyine kabisa kuko nyuma yakoze ni myinshi nibyo twabonye byinshi mfashe uno mwanya nshimira reka mbibwire nenda ni umwanya wa kabiri nitwa gacumbitsi pasiteri gacumbitsi ni umupasiteri nsengera mu kasajya w'abanyakenya hano muri kenya ongayi ikanisa bita ngo ni christ masses church ni abanyakenya dusengana mfashe uno mwanya rero nongera kandi gushimira inshuti muvandimwe patrick pasiteri patrick gihaza ibyo nenda ndi abenshi ntibarize ndamushimira ahari umutwaro yagize kugira ngo akore kino kintu amateka ya rugari ayakurikirane azayandike ari igitabo icyo kintu rero njye yarambwiye numva kiranejeje cyane numva ndagikunze hari ibyo yabajije ariko ibyo yakoze yatanze ibyiwe aragenda aja muri Congo abaza abantu abakuru ko rugari yatangiye rero reka mfate uno mwanya wo gushimira mwana wa data Patrick yesu aguha umugisha kuri iki gikorwa wakoze kugira ngo utekereze gusa hanyuma waratekereje nenda ndushe mu bikorwa byashoboka nabyo umuntu yabitekereza ariko utashyira mu bikorwa ariko kuko watekereje noneho wowe ugashyira mu bikorwa imana yo mu ijuru itanga imigisha kandi imana yo mu ijuru yabanye na rugari izabane nawe izaguha umugisha ijoro n'igitondo mu buzima bwawe kuko ikindi kintu cyiza cyane cyo kwibuka umukenyutsi w'imana rero hari benshi bakuruta hari benshi bize kuri wewe ndetse munavukana muvukana na bakuru bawe barumuna bawe baso wanyu barumuna ba rugari bakuru ba rugari abo muri famiye n'abandi bagiye inshuti ziwe cyane nishi reka rugari yari afite inshuti abagabo bakomeye cyane ariko bo bose ntibabitekereje kwandika igitabo cya rugari nigeze kumva ngo bacu bakandika igitabo cya mariyamu ibyo ni byiwe nyine niba yarakiranga ese bizi ariko wewe imana ikagucishamo inzira kugira ngo wandike kino gitabo cya rugari nibyo imana yakoresheje rugari inshuti yaje warakoze wabaye itwari ndatekereza ko icyo gitabo ari kimara kuboneka dutangiye kugisoma ni ukuri ntacu nukora cyo kugira ngo nguheze ariko imana yo mu ijuru
izaguheze bikurikiranye n'ukundo wakoze waritanze watanze faranga zawe kurandika igitabo biragoye kwandika ibitabo bisaba ifaranga wakoresheje faranga zawe wakoresheje umwanya wawe wakoresheje amatike yawe nimba wakwiyambaza abandi ariko niwe wabikoze byose yesu aguha umugisha imana iguha umugisha Patrick aho uri yuzuye ubwiza n'ubutunzi n'imigisha hirya no hino iguha umugisha kuri iki gitekerezo watekereje kandi umara gutekereza ukagishyira mu ngiro hamwe n'ibyo shimira asuta mufatikanishe asuta ahari muri Canada nawe ndamushimira cyane kuko wafasha Patrick ukamufasha mu ndimi kugira ngo mwandike kiriho gitabo cya Rugavi aho uri ndagushimiye inshuti yanje turaziranye nitwa Pastor Gacumbitse Obadia Uganzi rero nawe ndagushimiye aho uri wafasha Patrick kugira ngo kino gitabo kije mu ndimi zose hari neza Patrick ndazi ndimi zose yamenye igifaransa nenda ndamenye n'icyongereza ariko asandi nawe kuko wamufasha kugira ngo kino gitabo kizasohoke neza kandi kizafasha abantu njewe kizafasha ninsoma kino gitabo kizamufasha nzibuka kandi cyane cyane kuko muzi bizanibutsa kandi bifashe cyane kandi bifashe mu gusoma igitabo cya Rugari rero ndagushimiye Patrick imana iguha umugisha komeza turarangiza uracyawandika n'ibindi byose utarandika ugume ubishake ubishyiremo hanyuma kugira ngo tuzakore igitabo cyiza kizafasha abantu muri makeya fashe umwanya mushimira imana itanga umugisha ikomeje abantu bagizemo uruhare cyane narishimiye asuta mushiki wacu nshimira n'abana nabo amaze gukura ariko afite abana ndashimira ba Daniel niyo nibuka Daniel nabona nabiwe bose bariya barize bazi byongereza bakimu n'abandi asuta huri ushimira abana umubwire ko nabashimiye babafasha Patrick kugura ngo kino gitabo kizagende neza abantu bakomeye bazagisome bazuvuze nkuru imana yakoresheje Rugavi rero ndashimira abana bawe kandi basuhuze rwose nibikunda ubwo ndaza kubona namba yawe tuzatwandikirana ariko nshimiye abana bawe bafasha Patrick nawe ubwawe urugo rwawe rukitanga rugafasha Patrick wewe n'abana kugira ngo mubikore neza iki gitabo kizasomwe n'abantu bose kizasomwe kizafasha abazungu iyo ngiyo kizafasha abafaransa abazi igifaransa abazi icyongereza abazi n'imvugo ya kinyarwanda nuko ndabashimiye n'abana bawe ikindi ndashimira Pasteri mwene data Charles wafunguye iyi studio cyangwa se yafunguye ibikorwa yatangije bino kubikorwa kugira ngo bimenyekanishe mu bantu benshi batandukanye ku isi kugira ngo bimenyekane kandi bivugwe urabona iyo twatuvuga imbaraga z'Imana zakoresheje abantu ni nguko twovuga ibyo Imana yakoze mu Isiraheli rero ndagushimiye Charles Pasteri nawe wafunguye iyi channel yitwa ngo ni Betania ya ndashimiye cyane mukomerezaho mugerageze iki gitabo muzagitunganye kandi turifuriza channel yawe kuko yakomeza igakomeza kuja imbere kandi gatera imbere n'ibindi n'indimi bitandukanye Imana igenda ikorera abantu bose hari abantu Imana ikorera igitangaza rwose kugira ngo dushake ibyo Imana ikorera abantu bayo biza bigenda bigafasha abantu nabo babitegera bikabafasha bikabakiza rero ndagushimiye muri makeya kuko nawe wagize mu ruhare iyo utabishyira kuri YouTube cyangwa se kuri channel yawe ya radio tuba tubibona nyine tuba tubyumva ariko kuko nawe wabishyizeho kugira ngo bifashe abantu ababireba kuri YouTube rwose Yesu aguha umugisha kandi ikongerera ibyuma ikongerera studio ikongerera imbaraga uzatera imbere muri ubwo buryo kikorwa uwo Imana yaguhaye kugira ngo ubikore ndagushimiye cyane Yesu aguha umugisha murakoze murakoze cyane mukiri aho ngaho mwagize neza nanje nagira ngo ku giti cyanje mbashimire kuko mwabashe kutwitaba kugira ngo mubashe gutanga ikiganiro ndabizi neza kuko bizafasha imitima myinshi Yari kwiriye ko bayibamo